This is Chaba TV. Chaba TV Starters. Mu gitondo cyo kuri wa gatandatu mu murenge wa Nyarugenge mu kagari ka Biryogo mu karere ka Nyarugenge hateraniye inteko rusange y'umuryango RPF Inkotanyi yateguwe ku rwego rw'uyu murenge ndetse hanizizwe isabukuru y'imyaka 35 umuryango RPF Inkotanyi umaze ushinzwe. Ni umuhango witabiriwe n'abashyitsi bakuru ku rwego rw'akarere ndetse no ku mujyi wa Kigali barimo chairperson w'umujyi wa Kigali Bwana Rubingisa Prudence ndetse na chairperson w'akarere ka Nyarugenge Bwana Emmy Ngabo nziza n'abandi bashyitsi bakuru. Muri inteko rusange hatanzwe ubuhamya bukomoza ku byiza umuryango RPF Inkotanyi wakoreye abaturage bo muri uyu murenge ndetse hanaremerwa abaturage batishoboye bahabwa za matora zo kuryamaho ndetse n'ibindi birimo ibiribwa. Mu ijambo cha person Emmy Ngabo nziza yagejeje kubitabiriye ibi birori yabanje gushimira umukuru w'igihugu Imana yaduhaye amahirwe nka yasaya bose umura banyarwanda turabizi poro kagame turi kumwe nawe aye thank you kagame. Thank you Kagame turi kumwe nawe. Amashyi cyane kumuyobozi wacu. Kubwo ibikorwa by'indashyikirwa mwatumurikiye muri iyi nteko rusange y'umuryango FPR Inkotanyi tunizihiza imyaka 35 umuryango FPR Inkotanyi umaze ubayeho. Ndagira ngo duhuze ibiganza twishimire cyane ibyo mwagezeho. Nkuko byagarutsweho RPF Inkotanyi cyangwa FPR Inkotanyi umuryango FPR Inkotanyi navuga ko ari impano koko Imana yaduhaye cyane nk'abanyarwanda twebwe nta nubwo twabibaza undi kuko turabyizi by'umwihariko iyo turebye umukuru w'igihugu ariwe na chairman y'umuryango FPR Inkotanyi nayo dusanga ari impano kuko FPR Inkotanyi abereye ku isonga ibi byose igezeho iyo atabawe ngo tuyobore muri inzira nziza mu nzira y'imiyoborere myiza no kutuyobora nk'umugaba w'ikirenga w'ingabo ari twebwe batwebwe mu rugamba twarwanaga rwo kugira ngo duheze imbere igihugu cyacu ndetse tukomeze tunasigasira umutekano ntabwo byari gushoboka. Mu mwanya kandi tuzirikana ibyagezweho ariko tunatekereza cyane ibyo dukwiye kwibandaho mu minsi ikurikira kuko iyo twizihiza umunsi nk'uyu dutekereza cyane icyo twaba tutaragezeho mu buryo twabyifuzaga ariko noneho twarushaho gutekereza ibyinshi twakora birenze ibyo twatekerezaga twibwiraga nk'umuryango ko ari byo twari kuba tugezeho muri imyaka 35 kuko urugendo ruracyari rurerure. Iyo ukurikije manifesto y'umuryango FPR Inkotanyi iyo dufite uyu munsi wa none tugenderaho ndetse tukareba ni nkingi zitandukanye umuryango FPR Inkotanyi ushingiraho kugira ngo urusheho gukomeza kubaka igihugu cyacu nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi n'urugamba rwo kwibohora rwo kubohora igihugu dusanga twarakoze yego byinshi ariko nanone mbabwira yuko uyu munsi twishimye cyane tunejejwe no kwifatanya namwe kuri uyu munsi wa none. This is Chaba TV Starters.